izina rye ryagiye ryumvikana mu ntebe z'ubutegetsi Kigali, mu mashyamba ya Kongo ndetse no mu byumba by'inama by'umuryango w'abibumbye. Uwo nta wundi ni Richard James Kabarebe. Uyu mugabo yavutse mu mwaka w'1959 akurira mu buhunzi, ariko aza guhinduka umwe mu bahinduye ikarita ya politike ya Afurika yo hagati. Ese uyu mugabo ni muntu ki? Kubera iki isi itazigera imwibagirwa? Tubahaye ikaze kuri Hippo Entertainment. James Kabarebe yavukiye mu muryango mugari, aho bose hamwe bari abana 7. Muri abo bana 7 we yari uwa gatandatu. Kimwe n'indi miryango y'abanyarwanda yari iri mu buhungiro icyo gihe, banyuze mu buzima butari bworoshye mu nkambi yari iherereye mu gihugu cya Uganda. Uretse kuba yaravukiye mu muryango w'abana benshi, nawe ubwe yaje kubaka umuryango ukomeye afite umugore n'abana 3. Uyu mugabo James Kabarebe ntiyigeze agira amahirwe yo gukurira mu gihugu cye, yakuriye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Amashuri yose yigagamo mu buto bwe yagaragazaga ko ari umwana ufite akanyabugabo ndetse no kwihagararaho bitangaje. Kuva kuri Kaymet Primary School kugeza kuri St Henry's College Kitovu, imwe mu mashuri akomeye mu gihugu cya Uganda, yari umwana ubona ufite ejo hazaza hatangaje. Muri kaminuza ya Makerere yize politike n'ubukungu. Ibi byamugize umusirikare udahagarika, kuko Kabarebe ntabwo yari umusirikare urwanisha imbaraga gusa, ahubwo yari umusirikare w'intiti, icyo twasobanura nk'umusirikare warwanishaga ubwenge bwinshi kurusha imbaraga. Mu mwaka w'1989 ubwo yinjiraga mu ngabo za RPA Inkotanyi, ntabwo yari aje kurasa gusa, ahubwo yari aje gushyira mu bikorwa ingamba zari zigamije kurema u Rwanda rushya, abinyujije mu mayeri ya gisirikare no kuba hafi y'ubuyobozi bukuru. Uyu mugabo yagize uruhare rukomeye aho yahuzaga abarwanyi ba RPA Inkotanyi ndetse akabakangurira gukomeza urugamba mu gihe rwabaga rwakomeye. Ndetse si ibyo gusa, azwiho kuba yari umwe mu bayobozi b'ingabo bari bazi guhuza abasirikare n'abaturage. Ibi bikaba byarafashije RPA Inkotanyi kubona amakuru n'ibiribwa mu gihe bari mu misozi y'igice cy'amajyaruguru y'u Rwanda. Uyu mugabo James Kabarebe, urugendo rwo muri Kongo nirwo rwatumye abikimenya bose ku isi mu bijyanye n'intambara zo mu mashyamba. Dusubira inyuma gato, mu mwaka w'1996 uyu mugabo James Kabarebe yari ayoboye ingabo zari zishyigikiye Kabila. Icyo gihe ingabo za Kabila yari ayoboye zari zifatanije n'iza RPA Inkotanyi. Batangira urugamba mu burasirazuba bwa Kongo, aho bahereye Goma bagana i Bukavu. Bagendaga n'amaguru cyangwa mu modoka aho bishoboka, banyuraga mu mashyamba inzira yose kugeza bageze i Kinshasa. Icyatangaje isi ni uko bashoboye kwambuka igihugu cyose cya Kongo mu mezi 7 gusa. Bahirika ingabo za Mobutu Sese Seko zari zishyigikiwe n'amahanga. Nyuma y'uko bafashe ubutegetsi Kinshasa mu mwaka w'1997, Kabila yagize James Kabarebe umugaba mukuru w'ingabo za RDC cyangwa se icyo twakwita Kongo. Ibi ni ibintu bidasanzwe mu mateka, aho umusirikare w'u Rwanda yagizwe umuyobozi mukuru w'ingabo mu kindi gihugu kinini nka Kongo. Icyo gihe yari afite inshingano zo kubaka igisirikare gishya cya Kongo, ndetse yaje no kubigeraho. Gusa ibyakurikiyeho nyuma y'uko atakiriyo namwe murabibona kugeza uyu munsi. Ubwo umubano wa Kabila n'u Rwanda wazambaga mu mwaka w'1998, James Kabarebe yafashe umwanzuro uteye ubwoba. Yafashe indege z'ubucuruzi azipakira abasirikari, arazigurutsa ibihumbi by'ibirometero azigeza mu burengerazuba bwa Kongo ahitwa Kitona. Intego hano nta yindi yari yo gufata Kinshasa aturutse inyuma, ariko byaje kugorana kubera ingabo za Zimbabwe na Angola zinjiye mu ntambara zishyigikiye Kabila. Nyuma y'uko byose bizambye, uyu mugabo James Kabarebe yaje kwirukanwa mu gihugu cya Kongo, agaruka mu Rwanda gukorera urwamubyaye. Uyu mugabo James Kabarebe yaje kuba minisitiri w'ingabo mu Rwanda mu gihe cy'imyaka 8. Niwe wubatse RDF nk'igisirikare kigezweho kandi gishoboye, ariko kandi izina rye ryakomeje kwibazwa n'imiryango mpuzamahanga, aho mu mwaka w'2012 ndetse no mu mwaka w'2025 vuba aha, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'abibumbye bamushyize mu majwi yo gufasha umutwe wa M23. Muri Nyakanga mu mwaka w'2023 nibwo u Rwanda rwatangaje ko Kabarebe n'abandi bajenerali bajyanywe mu kiruhuko cy'izabukuru. Ariko se Kabarebe yagiye kuruhuka koko? Oya, ubu ni minisitiri wa leta ushinzwe ubufatanye bw'akarere. Ibishatse kuvuga ko ubumenyi bwe ku rugamba n'ububanyi n'amahanga bugikenewe cyane nk'umusanzu we wo kubaka igihugu. Kugeza na n'ubu ntiharamenyekana impamvu yagendeweho ngo James Kabarebe afatirwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi ari mu kiruhuko cy'izabukuru mu bya gisirikare. Urugendo rwa James Kabarebe ni isomo kuri benshi, ni urugero rwiza ku rubyiruko ndetse n'intwari yaharaniye ubusugire bw'u Rwanda. Ariko ikintu kimwe kidasubirwaho, ntushobora kuvuga amateka y'u Rwanda cyangwa Kongo mu myaka 30 ishize ngo ubure kuvuga izina rya James Kabarebe. Nakoze kubana natwe, kora subscribe ibiganiro byacu nakagaruka.